n'ikimenyetso kikwereka ko naba gatatu ariko naba gatatu bari hafi cyane y'abakabiri bivuga ngo ntibatwaye igikombe ariko kandi nta nubwo basizwe cyane yego n'abantu basezerewe na Real Madrid muri Champions League yes ariko Real Madrid nubwo itasezerera Arsenal ni bandi itagisezerera ni ibintu bisanzwe abageze kuri finale y'igikombe cya FA Cup ni igikombe cya kabiri mu Bwongereza baramutse bashoboye kugitwara ndamutse nkubwiye ko amakipe yababaye meza mu Bwongereza ubwo wafatiye abatwaye champion Liverpool turaza kuyigarukaho wafata iyaba yatwaye Champions League wenda mu gihe yaba yavuye mu Bwongereza wenda niyo yaba ibarusha ingufu yindi wafata wenda mu gihe Man U cyangwa Tottenham imwe yaba yatwaye Europa League iyo niyo yindi yabibarusha ingufu ugafata nabo bivuga ngo still niba twara FA bazaba ari among 4 best teams zakoze umwaka mwiza mu Bwongereza ko zabaje muri Big 4 at the same time bashobora no kugira igikombe batwara ariko ikikwereka yuko ngiye nkunda Pep Guardiola kandi mukunda cyane ibyo abandi bafata nka hari ibintu byo kwishimira waravuga ati ntidukwiye no guhabwa bonus ni umwaka watubereye mubi tudakwiye kwishimira kubera iki yashyize ba cyangwa yahanitse standard agati yagashyize kure cyane hejuru yibona nk'ikipe igomba kubona ama major trophies bya bikombe binini sinzi igihe twigeze kwa turi muri debate na mugenzi wacu Renzo turi kuvuga ku cyo bita ama major trophies ejo Pep niyo yongera arabivuga cyane ati si that's not our level yego kuko hari ibikombe bisona binabitsa ahantu Liverpool na Man badiskita kuri Premier League they don't discuss about FA Cup community they discuss ku kintu cyitwa Champions League they don't discuss ngo community shield ngo Super Coupe hano mu Rwanda jwana hariyo na Perezi diskita ngo ndakurusha Super Coupe oya those are small trophies Pep rero arakubwira ati ni igikombe yego dukeneye yes ariko at our standard ntabwo cyo kuri ngo tujye gushakira ama bonus navuga yuko rero nge success nini ya Pep na imagingira hanini mu kuba uyu mwaka ashoboye gukuramo Big 4 yego kuba ikipe itagiye gukina igikombe Serie yari hanze kwaneza cyitwa Europa League Serie yarabatsinzigana na ibikombe bito by'amakipe mato kwa bati nsubiye kuri yo table iriho Real iriho Barca iriho Bayern byiburi kipe yanjye ishaka gukina uyu mwaka utayi Burayi sava ibindi mbabarira nta kibazo sinajya ku igikombe sinaganira Bodo Grims ntabwo ari ibyo biganiro yifuza so mu bigaragara rero baje rero gusoza mu byukuri bitwaye neza Pep Guardiola ati agana na BBC Sport yavuze ku musore yitwa Rico Lewis kora neza cyane can move in the pockets like few players no kwango hari ukuntu bamuri gukina noneho ekipe tuvuge umukinnyi araha Iberi na nunda arahangaha noneho harimo akantu gasa nk'aka espace hagati yabo akaza akabari kakiniramo ati amumasimo spaces cyane hagati y'abakinnyi ba adversaire baba basa nabafunze agakiniramo ati ni umukinnyi mwiza cyane wadufashije cyane ati ni umunyabwenge nkuko abikoresha ati he's an extraordinary player so clever asoza avuga ati playing in the middle with Matteo ati gukina na Matteo Kovacic na Bernardo ndetse na Jack Grealish ati bashoboye gukipinga umupira ni naryo banga rya Guardiola ubwo nicyo cyo gusorezaho to keep the ball icyo nicyo cyambere and keep the ball abisubiramo bwa kabiri kugumana umupira bakongera bakawugumana icyo nicyo we abashaka cyane no kuvuga ngo ntabwo ari ikibazo cyo kuvuga ngo twatsinzwe no ngo ikitubwira rya jambo rivuga ngo batangiye kugaruka ku bwiza bwabo batangiye kuba closer ntabwo bireberwa muri resultat gusa kuko resultat ziri temporaire ahubwo ni gute ziri kuboneka asuzwa bati because if you allow transitions it will be so difficult yego ngo iri jambo to keep the ball niyo keyword and keep it ikaba noneho nkikije gushimangira n'umupira kuri Pep Guardiola nshobora gukipinga umupira ariko mu kanya gato nkawutakaza nkaba ma equipe amahirwe yo gukora transition cyangwa se nkaba ma equipe amahirwe yo kuvuga ngo ndawutakaje none nawe ukina urebe icyo wawubyaza kuko Pep
atari mwiza cyane muri iki gihe kubera gutakaza Rodri mu kuba yarekipera vuba bimworoheye nk'uko byari bimeze mbere twese turabizi bijyanye na gabari ya Rodri bijyanye n'amaguru ye bijyanye n'ubwenge bwe bijyanye n'uko ari natural position ye bijyanye n'iki factor nyinshi bijyanye n'uburyo abakinnyi ba pressingaga ifite ingufu ba KDB na ba Bernardo arabizi ko bafite iyo fatigue no mpamvu ari introduce n'abana benshi so ibanga rero rigomba kumufasha naryo yarwanaga naryo nuko utemerera amakipe gukora ama transition nuko udatakaza imipira cyane mujye musoma ama interview y'abatoza ni meza cyane ki rero ni iryo jambo bavuze ngo ibanga ryari ugushyira abakinnyi benshi hagati abarimo Rico Lewis ugomba kuzagataga na Mateo akasanga Jack Grealish akasanga Bernardo bakaba abakinnyi bane bose ubyumva icyo bahuriyeho. Bernardo Silva n'umukinnyi uzi gukina umupira akawukipinga akakana bazamuye muri academy nakana kazi gukina umupira kajya gakina kuri kabiri cyangwa hagati kano yashimagije kano ka Lewis washyiraho Jack Grealish nagira imare myiza ariko buriya n'umukinnyi ordinga umupira cyane akorerwa amakosa menshi akagira Mateo Kovacic akavuga ati ubwo bari hagati ari benshi icyo muri bumfasha keep the ball and keep the ball again mugumana umupira mu making ashobora ko mudapfa kuwutakaza wa rero Guardiola filosofie ikoroha cyane ari no mpamvu ngiye mvuga nti mwitondo umwaka utaha kuko yatangiye kujya gutekereza n'abakinnyi azongeramo muri Man City kandi azabagaruwemo na Rodri bizagorana kwari kuvuga mu Morgan uyu mwataka wa Aston Villa wa Nottingham kina muri Mediana bako zasimbura KDB Haaland yaravunitse zabagize igihe cyageje cyo kuruhuka Rodri kuvunika sezo yose nawe ubwo umubiri wararuhutse Pep umwaka utaha zabagora kuko impamvu agomba kubagora nuko no mubihe mwitwa yuko mwuzuye mumeze neza nta difference nini muri gushyiramo like birasanzwe nshimira Pep Guardiola nk'umutoza ufite ibyavuga igiraho ariko mu nterere cyoteza umutoza bita Oliver Glasner ubatse ikipe ya Crystal Palace ubona ikipe ifite abakinnyi beza abakinnyi bitwa ba Eberecheze abantu bitwa ba Sare babaye abakinnyi bashya my dear friend batsinze Aston Villa bayirusha cyane ibitego 3-0 bayitsinze 3-0 bayirusha ku buryo barebagaho Aston Villa yacu itsinda bikagorana ntekereza ko mbere y'umukino abantu benshi bari bazi ko Unai Emery najya gushyiramo imbaraga cyane ari muri imikino ya FA Cup yaramaze kuvamo muri UEFA Champions League yareba gasanga kuza muri Big 4 biragoye cyane arebye zanika zo kuno zimeze na za Man City byibura avuga ngo reka ndebe ko na tsinda Crystal Palace cyane ko wenda yaragize na chance zo gura na Palace kugira ngo ndahure na za City ariko ntabwo byakunze kuko Oliver Glasner uburyo apangamo ikipe ye byari bigoye cyane ko yamutsinde ibitego 3 rero abwo bavuga ku bakinnyi nk'aba Eberecheze abantu bari byitego gatsinda Arsenal kuri kona yateye adahagaritse n'umukinnyi mwiza cyane ubona ko asa naho inshingano Michael Olise wagiye muri Bayern ari wazisiganiza kuvuga ngo naba meneur de jeu ariko nkanatsinda wareba nka Jean-Philippe Mateta n'umukinnyi mu by'ukuri ari mu kibuga wize ko igitego cyaza kuboneka ariko nanone afite umukinnyi nka Ismail Sarr uyu musore w'umunya Senegal mu by'ukuri kina ku ruhande umwe mu bakinnyi bamufasha cyane urebye rero groupe y'abakinnyi afite n'uburyo agerageza kuyimanaginga uyu mugabo Oliver Glasner ndetse no champion ntabwo ari kure ari ku mwanya niba ari ku mwanya wa 10 birumvikana ko ntabwo ari habi 12 ariko nuko atarakina umukino afite w'ikirarane ariko biragaragara ko kuri final yego wava ngo Pep ni mwiza cyane pe ariko nawe ntabwo agiye kuryama ngasinzire kuko urebye Palace burya yigura amakipe manini yego nibyo Pep afite amahirwe kurusha Crystal Palace ariko nagiye gukina n'umutoza ugira imibare myinshi ku mukino nka Oliver Glasner bizamusaba kwitonda cyane kuko bano ba Eze udacunze neza igikombe bakigutwara kuko nabo Mateta ba Bercheze nawe uyu mutoza uvuka muri Glasner muri Autriche ni umutoza mu by'ukuri ufite n'agaseve keza rugangura kuko ni umutoza wakatunyuriramo uragafite ariko no mutoza wabaye mu Budage akora neza cyane ajyamusiriza ngo afite isura nk'iy'abakecuru bajya gusa abakecuru so yagize n'amana parcours nziza ku mugabane w'Uburayi amutunyuraho yangira ngo uyu mugabo Oliver Glasner w'imyaka 50 mu kadomo uvuga ngo azamukiye mu ikipe y'iwabo yitwa SV Riede avamo cyane muri ekipe atoza ekipe twa Lask ayivamo nibwo ajyaga muri Lask Rins yego
Linzer Athletic Sports Club Lask Linzer. Hanyuma ajya muri Wolfsburg muri 2019 kugeza muri 2021 ayivamo ajya muri Eintracht Frankfurt muri 2020 yitoje imyaka 2 kugeza muri 2023 nibwo rero yavaga muri Frankfurt aza muri Crystal Palace nyine nibwo yazaga kuyitoza ubwo rero wenda muri Eintracht niho yabaye urumva twaye Europa muri Frankfurt muri saison 2021-2022 atwayemo Europa abantu wa kabiri muri DFB Pokal muri saison 2022-2023 iyo Europa rero nayo yaje kumuhuza kuri Super Coupe na Real Madrid nibuka ko Real Madrid yabavini niyo yamutsinze hakirimo na Karim Benzema urumva ko ni umutoza nko Ebere yarabitubwiye nyine bagomba kwitondera gutsinda Unai nayo warukeneye igikombe ukamwera imina ntabwo ari ikipe iri mu endere nyine twabonye Unai kinashaka gukora twabonye ejo bundi uburyo yago ikipe ya Paris Saint-Germain cyane kazabaraga finale keza ari finale nziza cyane ya Crystal Palace na Man City 17 z'ukwa gatanu